Man, kereka ibintu nk'ibi. Si ni telefone? Ariko waba aho kugira ngo wirire, banza urebe, banza urebe. Reba urugendo rwose twakoze, urimo uratigera telefone. Sawa nyine. Uzi pop. Nta kibazo nyine. Bye. Baga. Muri iyi bag harimo icyitwa imari, urumva? Iyi bag? Iyi bag nyine. Ubu si iyi bag irengeje 1000? Ariko man, muba mwandeba ukuntu arimo aransebereza bag made in Rwanda. Nta makuru ufite. Reba ariko, reba, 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 fungura urebe, made in Rwanda, man. Ntabwo nayipfobya. Urabona iri kote cyuko ndabona bipfa gusa da. Bifa gusa, ushatse kumbwira ko made in Rwanda. Kuri iki kiyaga twembi wasohoke, nzahazana icyana. Byo mu bag wawe hari deal, deal, deal nyine. Hari ikintu uri gupanga? Uragifite? Man, njye subiza ko ntajya, njye ntabwo njya niba amazi. Ndumva ngo hari ibintu ngo byaje ngo by'udupfukamunwa, njye mbona bitwikira. Ese narigenje ibi byana noneho si biturutse, ushobora kuba biturutse Kigali pe. Se mbisuhuze ndebe nimba byemera biranyura. Ah, nanjye mba ndi ku cyangwa ndatwika. Se urabuzwa n'iki? Ibyana shagwa mu bya burahamu. Ntabwo Nyabugogo. Sha waguye yani watubonye. Don't touch. Tahiye ko. Twarubatse. Ubujama buba bwaraturutse hirwa. Niba yari amabuno y'abagore. Mwana we! Ubu yarubatse. Yesu, do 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 do! Ni bwa bujackson, Yesu we! Subi iki cyangwa cyanjye kweri, undi muntu Cyangwe. wakibona ni na. Ni icyangwe kibiki, Yesu we, Yesu Ko we! musore, aho bogoshera urahazi? Hari inyogosho chéri wanjye, si wabwira chéri. Foto do do do, rebera, rebera, umva njye ntabwo ubujama bw'amafuti, man, buba buza kuvugwa. Ubukoboyi akunda, ntabwo uzi ipantaro igezweho? Uzagende ubaze jeans. Ntabwo nabishyira, ntabwo nabishyira. Mbega. Aha hantu hakunda kunyura abantu benshi na bwa bujyama bujya bunyura hano buzamuka kambutegera aha ngaha. Hagara bose mu kanya k'agapfukamunwa, wowe wiyambariye koteri. Umva man, nyine niyo mode ngiye nihaye tu. Hagara aho ngaho. Oya, mu kanya man, kawe k'agapfukamunwa ntabwo wakabaye wambara Ese ibyo ekuteri. ngibyo Ni naho by'agapfukamunwa icyorezo ni ibiki kikigeze. Man? Ibyo ngibyo by'agapfukamunwa ni ibiki? Urashaka ko tugendana? Ah, sha. Ntabwo wandusha kwirukanka, hagarara. Why are you running? Running, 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 running. Why are you running? Hasi man, bite ko mbona wahumagiye, uri kwirukanka ukuntu? Man, mwe na kakajama ngo nakavoroteri hariya kikambwira ibintu ngo by'agapfukamunwa, ngo niki niki, wakiwaki, sinzi ibyo ari byo. Ngo ubupfukamunwa, ariko ndabuhaye, niyo mpamvu wakakubwiye hagarara hano noneho. Turiya kari. Ariko ntabwo ureba ko twakoze ibaba. Kusubiza tubwira umuvoronteri sha bihaye. Abavoronteri barabahaye. Nawe nta bupfukamunwa mwambaye. Uzi ahantu mpere nirukankana uyu munsi yananiye? Nawe nuko mumeze, ntabwo muzi aho igihugu kigeze na Utatuzamura COVID. isukari we! Buretse rero igihe ntara nkwirukankana ngo wambare agapfukamunwa, urareba utangora. Ariko man, sister. Urareba utangora mu Uretse maso. kano kagabo tukagakoma Urareba man. mutangora. Ariko urashaka iki man? Reka nkubwire, ni ukuri kw'Imana, reka nkubwire. Reka nyine Ni tubwire. ukuri ntabwo naje kurwana namwe. Basi nimumbabarire mu rwego rwo kwirinda twese, hanyuma mwambaye udupfukamunwa. Rwose ntabwo naje kurwana namwe pe. Ni ukuri mwambaye udupfukamunwa. Umva jamara, umva. Umva. Turatwambarira imbere. None se imbere muratwambarira imbere, hari ubwo ari mayo cyangwa ari isuku? Twabibwirwa n'iki? Mwakwambaye udupfukamunwa Umva. rwose, mwambaye udupfukamunwa. Tunisurireyo wana. Ngaho rero.